Muvuna muheto sha murangirira imbi muzanira ntuza se mutagura mubariza isanduka amaze guhamba. Ariko nyamuka ngo ntiyanyishura. Nyamukambwe nshaka kukubaza ubugome bwaho wabukuye mu by'ukuri. Kuki wigeze umugome ku ngufu? Nuko kankare mubwira ngo amafaranga, mubwira ngo amafaranga nde nageme. Ibaze kugira ngo niko kankubaze. Nzakuyishurira. Va ku matelefone. Urukunjombo urutoki nagukoze ibi. Ibaze kugira ngo gura murima gwa Tanasi. Uzi neza ko tuguhuriyeho twese batubwiye ko tugomba kugutanga turi kumwe. Warangiza ukaja kugutanga wenyine wabitewe n'iki? Nkavuga urukwizamba kankwereka ikintu gihari. Abashishe ni batagushisha umurizo mino. Kwizana ry'abazamenye kogera rwari ndi. Nyamuka bazazincisha umuriro bagusize. Ndakubwiye mwumvikanye na Nyiransibura, mwumvikana ko wona Kanyundo na Mukesha na Liberata mugiye gusheshera gura murima. Urangije bugeri bwa nyuma uragenda wizana umukiriya utabyumvikanye. Umuntu wanje kuko bari we hundya. Uramenye kuri mwishirahamwe. Tanasara bimbwiye ntumvikwa. Bazanyicira. Nje ntabwo nkoraga ibintu ntumvikanye. Nyiransibura nimuhura ukadahuka amahoro. Mu by'ukuri ntahari wowe wakandwaniriye abari we hunca umutwe. Koko kandi uzi neza ko mbona akanyunka. Ayigashaka kugura imitamiro. Shabara abagore barankwennye, abagore baramwajije. Amafaranga twagwishuye buragura murima. Nyina nuko nitanye kunigisiyo na Nyiransibura. Nyiransibura rero ndamubwiye ngende ntere Kanyundo. Iri shirahamwe ryanyu ry'abashesheri nje ntabwo ndibagamo mbaga mu byacu byo kwa Karabera hejuru muri Nyabisekuru. Abarambwiye ati rero ntacu ngende nje kubikurikirana. Aragenda abambwire Serukabuza. Serukabuza rero ageze kwa Sekabindi, Sekabindi urabizibye ni burebure. Babaragiye abikoze Sekwene, Sekwene ababijane Serungu, Serungu sebwe bwese bitagwira se bitagwa akabigira Secoko, Secuka akaba arabigaruye none birangira ubwo najya hari kubura mu gake ubusheshe bwanje buhitebuka. Ariko ubundi reka nze nkubaze Nyamuka, abo ba Nyiransibura babagore uri kugirana bagakungu ntondi kuba ndi hano mu by'ukuri uri kujana b'inama nje kuki tuba tutagiye inama ukajya kuja inama n'abantu bo birimo amafaranga jogenza gake n'umuntu yapfa. Arega menya ko amafaranga gawe nta kintu gamarira Nyamuka. Nk'ubu ngubu ko wumva wakuyemo amafaranga akangari uburanga mu by'ukuri winjije cyangwa hari n'ipusi winjije agira ngo bari kubahangaye bari ariko mana winyibutsa ukuntu nejeje ibitenga bituzuje. Nyamuka unakunda amakuru bayambwa ngo yari umu diaspora. Ngo yari umu diaspora. Nibyo byinye nabiranga. Yaranatanga miliyoni 80. Muri 80 nyir'ubutaka tumukubita miliyoni 50. Ubwo tuba dusabwe 30. 30. Gose uraheregera. Arajya Kanyundo sinanye nsobora ukabacika. N'abakaraberi baziye. Ubwo ariko tugenda bararondora ibitsina gore gusa. Yoshaka kusiza.